Bavandimwe muri Kristu ni muhumure. Dore amasomo twegereza Imana kuri iki cyumweru cya 2024 tariki 16 nzeri 2020. Isomo rya mbere n'iryo mu gitabo cya mwene Siraki umutwe wa 27 umurongo wa 30 n'umutwe wa 28 umurongo wa 1 kugeza kwa 7. Inzika n'umujinya ni ibintu biteye ishozi kandi umunyabyaha aba yarabizobereyemo. Uwihorera ku bandi uhoraho nawe azamwihoreraho kuko ibyaha byose abibara yitonze. Jubabarira mugenzi wawe ibicumuro bye bityo nusenga n'ibyaha byawe bizahanagurwa. Umuntu urakarira undi akaritsira yasaba ate Uhoraho ngo amurokore? Bite se yaba atabarira mugenzi we kandi atakambira Uhoraho kubera ibyaha bye? Ubwe akagira inzika kandi ari umubiri ashoreye, ninde wamubabarira ibyaha bye? Jya wibuka amaherezo ya byose maze ureke kwangana. Ubwo ugeneye kuzapfa no kubora ubahiriza amategeko. Jya wibuka amategeko woye kugirira inzika mugenzi wawe. Wibuke isezerano ry'umusumba byose wanjye ubuhemu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 103. Uhoraho n'umunyambabazi n'umunyampuhwe. Mutima wanjye singize Uhoraho, nicyo ndicyo cyose gisengize izina rye ritagatifu. Mutima wanjye singize Uhoraho kandi ntiwibagirwe na kimwe mu byo yaguhaye. We ubabarira ibicumuro byawe byose akakuvura indwara zawe zose. We wari ubugingo bwawe umumva akagutamiriza ubutoneshwe n'impuhwe. Nta tongana ngo bishyire kera, nta rwari inzika ubuziraherezo, nta duhana bihwanye n'ibicumuro byacu, nta twihimura hakurikije amafuti yacu. Uko ijuru ryisumbuye kure hejuru y'isi, niko impuhwe ze zisagiranira abamutinya. Uko uburasirazuba butandukanye n'uburengerazuba, niko dutandukanya n'ibicumuro byacu. Uhora n'umunyambabazi n'umunyampuhwe. Isomo rya kabiri ni ryo mwara wa Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 14 murongo wa 7 kugeza kuwa 9. Bavandimwe, koko rero nta numwe muri twe ubereyeho ubwe kandi nta n'umupfira we ubwe. Niba turiho tubereho nyagasani, niba kandi dupfuye dupfira nyagasani, twabaho twapfa turaba nyagasani. Koko rero nicyo cyatumye Kristo apfa akazuka, kwari ukugira ngo abe ari we ugenga abapfuye n'abazima. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ivanjili yanditswe na Matayo mutwa 18 murongo 21 kugeza kwa 35. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Petero yegera Yesu aramubaza ati, nyagasani, uwo tuva indimwe nancumuraho nzamubabarire kangahe? Nzageza ku nshuro ndwi? Yesu aramusubiza ati, sinkubwiye kugeza kuri 70 ahubwo kuri 77. Nuko rero ingoma y'ijuru imeze nk'umwami washatse ko abagaragu be bamurikira ibintu bye. Atangira kubamurikisha, bamuzanira umwe wari umurimo amatalenti 10,000. Uwo muntu abuze icyo yishyura, shebuja ategeka ko bamugura we n'umugore we n'abana be n'ibyo byose, bityo akaba yishyuye umwenda we. Nuko umugaragu arapfukama arunama avuga ati, nyorohera nzakwishyura byose. Shebuja agize impuhwe aramurekura kandi amurekera uwo mwenda we. Uwo mugaragu akivaho ahura n'umwe muri bagenzi be wari umurimo umwenda w'amadenari 100, amufata mu muhogo aramuniga ati, ishyura ibyo ndimo byose. Nuko mugenzi we amupfukama imbere aramwinginga ati, nyorohera nzakwishyura. Ariko ntiyabyemera, ahubwo aragenda amuroha mu nzu y'imbohe kugeza igihe yishyuriye umwenda we. Bagenzi be babibonye birabarakaza cyane, niko kujya kubwira shebuja ibyabaye byose. Nuko shebuja aramutumiza aramubwira ati, wa mugaragu mubi we, nakurekeye umwenda wawe wose kukunyinginze. Wese ntiwagomba kugira mugenzi wawe impuhwe kuko nazikugiriye. Shebuja ararakara amugabiza abamubabaza kugeza igihe yishyuriye umwenda we wose. Nguko uko Data wo mu ijuru azabagirira nimutabarira abagenzi banyu mubikuye ku mutima. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Umuhanga ati, la couleur de l'amour c'est le pardon. Ibara ry'urukundo ni imbabazi. Amasomo y'iki cyumweru aratuvana mu buroko bw'icyaha atuganishe mu nyanja y'impuhwe n'imbabazi by'Imana, aho tujye kuzirikana ku ijambo imbabazi. Ese ninde wa mbere mu gukora urugendo? Ari uwahemukiwe? Ari uwahemutse? Turaza kubona ko ubabaye ari ubabarira. Kuko ijambo ry'Igifaransa misericorde cyangwa le misericordieux rivuga impuhwe, rigizwe n'amagambo abiri y'Ikilatini misereo, avoir pitié, kubabarira, na cor cordis cœur, umutima. Misericorde, bonté par laquelle Dieu pardonne aux pécheurs.
Jefe grace ozome n'ubuntu bw'Imana ku bantu bayo anabyo bitangije ijambo compassion by'ikiratini kumupati souffrir avec kubabara n'undi kubabara mu kigwi cy'undi ni watangiye imbabazi zishyitse utabanje kubabara compassion Imana ibanza kubabara ikabona kutubabarira mu isomo rya mbere Imana yashaka kudukura muri prison ya Sekibi iri mu inzika n'umujinya kwihorera n'ibindi bibi byinshi kuko ibyo byose bituboha Imana rero kadusaba kubabarira iti Jyo babarira mugenzi wawe icumurobye bityo nusenga n'ibyaha byawe bizahanagurwe ni koko bavandimwe umujinya uratuboha ubwacu tukaboha abagenzi bacu ariko tukisibira mayira ku mana ariko uwemeye kwibohora arakira kuko imana yacu kuko muri imbyo zaburi ya biririmbye none ati uhora n'umunyambabazi n'umunyampuhwe ese ko nyagasani ari n'imbabazi kandi natwe turabanyagasani ubwo natwe dufite imbabazi Pawulo mu isomo rya kabiri arabyemeza agira ati twabaho twapfa turabanyagasani imana niyo rugero rw'imbabazi yabigaragarije abantu kuri ya saha ya cyenda yo kuwa gatanu mutagatifu isaha y'impuhwe z'imana zitagereranywa Yesu babara agapfira abantu kubera urukundo ibara ry'urukundo ni imbabazi kubabara mu kigwi cy'abandi ngo bababarire Yesu wababaye tukababarirwa uyu munsi mu ivanjiri aradusaba kwiyunga na bagenzi bacu dusaba kandi dutanye imbabazi ubwo Petero yamubajije ikibazo twese tujya duhura nacyo mu buzima bwacu ati uwo tuva indimwe nancumuraho nzamubabarire kangahe nzageza ku nshuro ndwi igisubizo Yesu ahaye Petero kiratureba twese kuko turi abanyabyaha twese ati sinkubwiye kugeza kuri karindwi ahubwo kuri mirongo irindwi karindwi bavandimwe birababaje mu isezerano rya kera imibare ya karindwi nk'ibipimo yakoreshwaga mu kwihorera nk'uko tubisanga mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa kane murongo wa 23 kugeza ku 24 bati Lameka abwira abagore be Ada na Sila ati nishe umugabo ankomerekeje nica umwana ansaritse ubwo Kayini yahoreye karindwi Lameka we azahorerwa mirongo irindwi karindwi ariko abakristo bavandimwe mu isezerano rishya Yesu we aje kunonosora amategeko ayaha umurongo mushya w'urukundo w'imbabazi wo kutihorera umuntu ajya gukora agakosa ugahita wihorera twari kuba turi he urishe bagahita bakwica wishe barindwi bagahita bakwicira mirongo irindwi karindwi ye baba we twari kuba turi he iyo Yesu atadutabara umubare karindwi muri Bibiliya uvuga umubare ushyitse perfection wuzuye w'ubutungane mbese Yesu ashatse kuvuga ngo azamubabarire inshuro zitabarika nk'uko Imana nayo igira impuhwe zitabarika misericorde infinie de Dieu mbese ntabwo ari ukumuha imbabazi nk'uko rura igena ibiciro by'ingendo ntabwo ari ugushyiraho irati n'iminzani cyangwa gukoresha calculatrice ahubwo pardonner sans mesure kubabarira nta gipimo nta mupaka impuhwe z'Imana n'igisagirane kubabarira pardonner ni ukwitanga wese nta wunusura impuhwe n'imbabazi gutanga no gusaba imbabazi za nyirarureshwa byagiye bikora ku bantu benshi nk'uko twumvise byagendekeye uriya mugaragu shebuje yababariye umwenda we wose kandi munini pe ariko yagera kuri mugenzi we wari umurimo duke akamuniguza akamufata mu mashyingu ese bavandimwe amadeni tubereye mu Imana angana te imyenda cyangwa amadeni bishushanya ibyaha byinshi dukorera Imana ibyo abandi bashobora kubona n'ibindi byinshi buri wese aziranyeho n'Imana bya bindi wakora rwihishwa Imana ikakubabarira byose ariko wowe wabona gato ya mugenzi wawe yasitayemo ugahita umuteza rubanda ugahita umwandagaza ukamusebya nguko kumufungisha umunsi umwe umugore w'umusirimu wigeze arwara igisebe kwino arivuza imyaka itandatu yose ntiyakira yarazengurutse ibitaro byose ubwo byumvikane ntiyaracyambara inkweto nyine nk'umusirimu ntiyarakijyaho abandi bateraniye kubera impumuro itari nziza ntiyaragisinzira nta murimo aragikora n'umutungo we wari warahashiriye nuko ku mwaka wa karindwi abaganga bafata umugambi wo kumuca akaguru kose kuko hari hatangiye kuzamo kanseri ariko ibyo bikazabera hanze y'igihugu byumvikane ko bizamusaba gukusanya amafaranga menshi nuko wa mugore amaze kwiyakira atangira gusezera no kuragabe kugira ngo azajye kwivuza nuko arebye mu isanduku yabikagamo ibyangombwa by'imirima ye aza kugwa ku rwandiko yasinyeho rw'umuntu yafungishije yari yaribagiwe wari waje kumwiba nuko agasinya ko azamufunguza ari uko yagaruye ibyo yamwibye byose kandi nyine icyo gisambo cyari cyamwibye isaro y'intebe n'ibikoresho byo mu rugo byari bifite agaciro k'amadolari igihumbi nuko agira ibyago naho abandi bajura bakomeye kumurenza bahita barabimwambura birangira rero kubera ko yari n'umukene akatiwe kugeza igihe azishyurira nuko umubyeyi amaze kubona rwa rwandiko yibuka n'ukuntu yasitaye mu nzira ahuye n'abana ba wa mugabo bamugemuriye akababwira ati sha namwe nzabumvisha
nuko yagera imbere agasitara atangira kuvuga ko ababana bamuteye umwaku guhera ubwo icyo gisebe cyo kwino nicyongera gukira yatekereza uburyo yashinyaguriye abo bana agatekereza n'uburyo afungishije se akaba yari yarabyibagiwe nuko yigira inama mbere yo kujya kwivuza kudasiga umwanzi we mu buroko nuko aragenda aramufunguza hamwe n'amarira menshi n'agahinda bakimara guhoberana n'uwo mwanzi we cya gisebe gihita kirakira kakaguru kongera kuba kazima abari aho bose afatwa n'ikiniga batangira kurira buri wese yibaza ibiri kuba byumvikane yari amarira n'ibyishimo birenze babyeyi birababaje hari abantu benshi barwaye imitwe idakira igifu umwijima umutima zarubaga impande imigongo kanseri indwara zidasobanutse kubera iki ibyaha banze gusaba imbabazi banze gutanga imbabazi none shitani yarababoshye shitani akakubohera kwino ry'agahera ye baba we ese babyeyi ubabarira bwa mbere ninde umuhanga ati iyo uhanye nawe uba wihanye uko umugore ugafungishijwe amapingu cyangwa iminyururu atakwihambura ubwe ntawe umuhambuye bigasaba uwamuboshye cyangwa uwahemukiye guca inkoni izahamba akaza akamubohora ni nako umuhemu wese abateze amaboko ngo uwayahemukiye amutabare amubabarire birumvikanye warohamye hari undi ugomba kuza kukurohora waguye hari undi ukubyutsa uko umwana ahemukira umubyeyi akamusuzugura ni nako umubyeyi amuhana atihanukiriye ahubwo amuhanura atamuhanura atihanukiriye ese babyeyi ni umukene ufata iya mbere mu gusaba umukire cyangwa ni umukire ufata iya mbere agahereza umukene umuntu mukuru umukire baba batingitse cyane rimwe na rimwe ukaba wagera n'isoni zo kubasanga ni nayo mpamvu umukire ariyo wakagombye gusanga umukene muvandimwe ntukagwa mu gishuko ngo wigira karaha kajya he ngo se ni igiti kigurukira inyoni cyangwa n'inyoni igurukira igiti gukomera nyabyo ni ugukomeza abandi gukira nyabyo ni ugukiza abandi kuba mukuru nyabyo ni ugukuza abandi kubakura muri prizo y'ubusambo y'ibyaha ukabakura ku ingoyi za sekibi umunyamaboko niwe utabara umunyantege nke umubyeyi niwe utabara umwana umwarimu niwe wigisha umunyeshuri uko ni ko ahemukiwe adategereza ko abamuhemukiye ngo bazabanze baze bamupfukamira musaba imbabazi babyeyi cyakora tutabeshye twebwe abantu uyu murongo w'uwahemukiwe ufata iya mbere mu gusanga umuhemu uratugora pe gusa ndakubwiza ukuri n'ukurikiza w'abantu uzarindagira ntuzakira uzahora mu gahinda urugero twareberaho ntabwo ari abantu ahubwo n'Imana mu kwiyunga n'abantu Imana niyo ifata iya mbere niyitera intambwe 99 izisanganira umunyabyaha ikamusaba byibuze no gutera agatangwe kamwe ngo hamwe n'izo z'Imana bigere ku ijana imbabazi zitagira umupaka maze umunyabyaha abona agakiza ubutungane wamubare karindwi kuva muri prizo y'icyaha uwababaye n'uwababariwe uwahemukiwe n'umuhemu bombi bagatungana nta n'umwe rero muri bombi uwahemukiwe n'umuhemu wagira amahoro ngo atekane mu gihe hagati yabo bombi hakirimo prizo hakirimo icyaha mutagatifu Yohani Maria Vianati si umunyabyaha ushaka Imana ngo asabe imbabazi ahubwo n'Imana ubwayo imwirukaho ikamugarura agahinduka amen nimugira amahoro Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.